Uwiteka arafite dededa, njye nta kintu mfite, reka njyewe nicare mu ntebe zabo, reka ngende nicare mbategereze bahishe, reka ngende no mu mwana wabo, wenda barabona ko nasigaye ku rugo. Uraho wiyomeka ku bantu batagukeneye. Ntabwo marajanga mu rwego rwo gushukura. Wigize intwari, reka reka. Ntabwo maraje mu rwego rwo gushukura pe. None ugiye Njyewe gusa ndi kukugira inama kubera yuko hari igihe wowe Jackie, ntabwo ari na kera, hari igihe bino bintu wowe uzicara ukora ko urakoze ari amakosa. Fe twabanje kuganira neza, Tuvugana neza, kubwira umushinga wanjye ukuntu uhagaze, nkubwira ibyo nakugezaho ndamutse mbyegukanye byose, urangije wemezwa n'urutwe rwawe, uranyemerera, nyuma yaho urabihakana. Niba ushaka Erega kumpagama, Jackie, ibyo byose si ibyanjye. Niba ushaka kumpagama, reka duhagamane. Bibemo neza yuko udatoteza umwana. Ariko se birakureba? Mwakoze rero ku twabasuye tubatunguye. Nibwo nanyiva mu kazi, ariko navuga reka mbanze ncaha ndebe ko uyu muhungu wameze. So kandi ikindi, no kongera kumushimira ko yabaye hafi y'umukobwa wanjye mu gihe atari ameze neza, yakoze impanuka. So warakoze. Mwarakoze. Gusa mu minsi ishize hari ukuntu nabaye nkushwanamo n'umukobwa wanjye. Umukobwa wanjye ugiye ku ishuri aza atinze, ndamubaza avuye he, ambwira ko avuye aha, ariko kubera ikiganiro nari maze kugirana na mama we, sinirwamo ha space yo kugira ngo ase nk'ubisobanura. Ariko ndavuga nti uko biri kose umuryango ni umwe, ndavuga nti nzababaza, kuko ndumva ari kuwa gatanu ushize ngeze mu rugo nko mu ma saa 11 n'ebyiri gutyo.